Babarira. Kuramo ibyo afite byose cyangwa ukure mu mutima Reka wanjye. mbihore. Kuramo Reka vuba. mbihore nyine. Kuramo se vuba. Manu wa. Baraza hano wanjije we. Kuramo n'iyo ngiyo. Ese manu wajya ugira n'impuhwe manu ubundi. Akuba kugubanya sha, ubundi wakugubanya. Oya, mbabarira, mbabarira. Kare jya, turaziranye, turaziranye, turaziranye. Nese niba tutaziranye ni ngombwa nkubite ku kabongosho? We nongere se, nongere? Eh? Nongere. Utareba ngo ni uko nsumba naguhanyo. Umva rero wa mugabo we, umva rero wa mugabo, twubahane nunzi nanjye sinkuzi, sibyo? Umugabo wa so, umugabo wa so cyangwa wa nyoko? We ntabwo waba umugabo wa mama wowe. Unyise. Ariko abana b'Abanyarwanda baba muri tayari shaho. Utaba amaso zaraje. Ajya ariko oya, ndekura. Zana. Ndekura, ndekura nkubwire gatoya, sibyo? We banza undekure. Ariko ibaza, ariko nk'umujura wifata akaza mu bana b'Abanyarwanda agashaka kubiba telefone. Muba muri sérieux kabisa. Hise nkwe, akira, akira nigendere. Vayo hano. Kose nk'ubu ngubu uri kumfata umbaza iki? Wari uyijyanye? Ntabwo telefone yawe nayo nyitwaye, njye nari ndi kugusuzuma. Tekereza nk'umujura uza mu bana b'Abanyarwanda ngaje ngo kwiba ngo telefone. Hajya wowe uri iki? Njyewe ndimo ndagutesitinga ngo ndebe. Turaziranye se? Ikibazo ni kimwe, turaziranye? Nziranye nawe pe. None? Ariko njye ikintu nishatse gukora, akantu ninkoze nyine wakabonye. Unesite unte wamabyomereza hano telefone yanjye. Ako se bro, utangiye kugira umutima mubi. Mahano telefone yanjye. Eh? Mahano. Byari ngombwa ko Mahano, mahano, eh ngegerara. Kira, ariko ngira ngo message yatambutse, ni ukuri kw'Imana. Nyine ni uko nkubise, ariko naho ubundi sibyo, njye byari nka test nciyeho. Ndakubajije ngo hari ikintu tutari kumvikanaho neza. Tekereza nyine, tekereza nk'umujura aramutse aciyeho, sibyo? Utwaye telefone gutya uku nguku ntiyahita yitwara se? Seberi. Eh? Nakubajije ngo njye nawe turaziranye? Kwanza reka ngufate hano ngaha, niho nabonye bafata abazi. Ko se wandekuye ko? Njye nawe turaziranye? Nyine wandekuye. Njye nawe turaziranye? Kare njye turaziranye, turaziranye, turaziranye? Nese niba tutaziranye ni ngombwa nkubite ku kabongosho? We nongere se, nongere? Eh? Nongere. Utareba ngo ni uko nsumba naguhanyo. Umva rero wa mugabo we, umva rero wa mugabo, twubahane nunzi nanjye sinkuzi, sibyo? Umugabo wa so, umugabo wa so cyangwa wa nyoko? We ntabwo waba umugabo wa mama wowe. Unyise uzi. Uri uwa nyoko nyine, uwa nyoko. Umva rero wa mugabo, sibyo? Ndakubajije ndi umugabo. Twubahane. Nakubajije. Umva, hakubundi kamanze akusha, reka manze ngo Are are. Uri umugabo nanjye Are. nkaba ndi sha. Are. Niko. Are. Are. Zihunguye Siki, ivumbi zicara ku meza. Ari iki? Zihunguye ivumbi. Uri kumva? Warariye nanjye ndarya, warariye nanjye ndarya amazi. Wamabyiwe, njye ni gukina nawe. Nese ubundi wandeka, ubundi urambaza iki? Ibijura by'iki gihe. Nyine urambaza iki? Ngenda umujura wo kwa so? Dore. Uramfata wiyo, ndi nyoko, ndi so, ndi iki? Kankuheza umwuka nibwo uri bubone. Kankuheza umwuka nibwo urabona ko. Umva rero wa mugabo, sibyo? Umva aho uri kuniga n'inkari. Umva se nshaka kunyara, ariko utaniga n'inkari. Ziteye hasi nzibona, ziteye hasi nzibona, ziteye hasi nzibona wa mugi jinga. N'ikindi gihe sha umenyera bene wanyu wa muginga urandore. Ese dera bimeze bite ko nawe wishe umuntu? Mani irangigira mayi kano gafone ka yari kankuyeho neza neza. Yeah. Cya gicucu cy'imipira y'umweru kiri kumanuka hariya Uri hepfo. kurenga hepfo iriya? Kiriya kireshya nk'intuza. Ese ubwo telefone yarayigukuye mu mufuka se? Singiyi se, kano kasi yarayijyanye, singiyi. Do. None se- Nari nyibuze neza neza. Nyine yarayigukuye mu mufuka. Ndi kuvugana cyane Samani kuri telefone, akade twa turi gupanga iriya mbwa ubona irenga hariya yari yijyanye da. Urangiye kubaho furayine nk'akumweru kose ntari Mbese, kuyakora. ariko wowe none uramufasha. ubukene bwe. Se singiyi muhaye nyine. Sha dera, wowe uracyafite n'imbaraga. Abandi dore twebwe twarazujubijwe, basiga badufata bakwiba ikintu, wataka bakagukubita. Iki? None se ntabwo ari njye njyenyine? Ukwibye se akaruhuko cyangwa wowe bibye ukarumukubita? Ahubwo wavuze ko muri izi karitsiye y'uwo mugabo dusigaranye, nimba ushobora gufata umuntu ukwibye ukamufata. Aho mubera ingegera ni aho ngaho umuntu agutwara phone ukamureka kare akareba. Ah, ko se wabyibere, n'amazu barayabomora bagatwara amateleviziyo, ibiki byose. Mbese ntuzi Karori? Karori, Karori. Karori wa hariya ruguru. Cya kigabo kigufi se? Inzu baragiye bayipakurura, yahuye n'imodoka ayitambitse, bamukojeje urushyi mu Ariko tujye bitaro. tuvugisha ukuri, nanjye Karori namwiba. Abantu uriya ni umugabo. Wamwiba? Si cyane. Karori uzi ko aryamana inyundo ariko. Nashaka aryamane na bene iwabo cyangwa abazimu b'iwabo. Bareka nigende kuri gahunda zanjye nyine, ubwo turi kumwe tu. Horera genda. Mbese, Aha, abantu iyo babibye ubundi bagira n'imishi. Ubu wabona ufite umusha nk'umurwayi wa sida. Urakaba iyo sida wa mugabo nose toka. Aha wagiye wajye ko bari bakwibye telefone. Sinyigaruye se, ahubwo gihagaze aho hepfo, ucunge neza nawe kitayijyana, man. Aha, biba injiji, biba injiji. Kuramo ibyo afite byose cyangwa ukure mu mutima wawe. Kora amafaranga. Nyine. Kuramo se vavu. Barasa hano wanjishiwe. Kuramo n'iyo ngiyo. Ese manu wajya ugira n'impuhwe, man, ubundi? Ako wakugubanya sha, ubundi wakugubanya. Oya, mbabarira, mbabarira. Kuko si ibi bintu by'iki gihe, no kandi bajyaga babimbwira ko ari ibisambo by'ingufu. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibiha power.